Ubu se ni gute twashimisha abagabo bacu cyangwa abakunzi bacu bitewe natwe biturutse kuri twebwe. Ese ni gute waha umugabo wawe igituba akishima? Ni gute waha umukunzi wawe igituba akavuga ati uyu ni umukunzi wanjye nta wundi uzamusimbura cyangwa nawe uzamundutira? Rero ngewe ko mbaye hano igituba cyanjye nyine ntabwo nza kubigisha nta gitanze neza, ntabwo nza kubigisha batakinyaje, ntabwo nza kubigisha mbese batamazemo amavangi ngo ntaryohe ngo ndangize ubunza nanjye hano ndi muri mudu kugira ngo namwe mbigishe uburyo kimwe azajya mubikoramo mubashe kubona uburyo mwarongoramo uburyo mwakora imibonano mpuzabitsina aricyo bita sex. Igituba kiraryoha ariko n'imboro iraryoha ariko biterwa cyangwa bikavana n'umuntu mugiye gukorana iyo mibonano mpuzabitsina. Ese umuntu mugiye gukorana imibonano mpuzabitsina murishimanye? Rero tujye twirinda ibintu bya hato na hato byo gukorana imibonano mpuzabitsina tutishimiranye. Ubundi kugira ngo ukore imibonano mpuzabitsina ugomba kuba wishimiye undi, amaraso nyine murumva bayakururanye. Ubwo aho ndi kuba kunzi ntabwo umuntu azaza kubwire ngo ndagukunda ugendere mu kigaro utamwiyumvishemo uhite umuha igituba, kuko iyo umuhaye igituba icyo gihe akirongora ntabwo yumva uburyohe ahubwo yumva ushobora kutumva uburyohe kuko wakwatse igituba waba yashyukwe akaguswera akarangiza, ariko nawe nyuma yaho ashobora kwicuza kubera ko wakimuhaye nabi. Tujye dukora imibonano mpuzabitsina twishimye kuko imibonano mpuzabitsina iraruhura. Igituba, imboro, gukora imibonano, guswerana, kunyazanya, kumenya amoko y'ibituba ni hano ngewe Jojo nyine mbamare kugira ngo mbibabwire. Bakunzi rero ba Kivu Media TV ndabaramukije ndabasuhuje byimazeyo bivanye n'aho buri muntu wese aherereye mu bihugu byose cyangwa mu mahanga ifinka w'ahantu hose. Icyo nabasaba ni ugukanda subscribe na like na kuzigira na share na comment no gusharinga inshuti zanyu kugira ngo zibashe kubona ibiganiro byose byiza tubagezaho. Ubu n'umukobwa wanyu Jojo nyine murambona ubu nabaye akari akanyarwanda akazi keza cyane. Gusa nyine insanganyamatsiko yacu uyu munsi iragira ati gukora imibonano mpuzabitsina tubishaka. Gukora imibonano mpuzabitsina biturimo kuko nibyo bintu bibaho ku isi biryoha. Baravuga haryoha inzara mbo yego kurya sava kunywa sava, ariko bigeze ku mibonano mpuzabitsina nta byishimo birimo nta kintu biba bimaze. Niyo mpamvu rero mba mabaye ngo mabwire ni gute rero wakora imibonano mpuzabitsina wishimye ku bagore cyangwa abagabo babana mu rugo. Umugore najya kuguha igituba atabishaka uzakihorere mugabo. Imbore yawe uzayibwira ati ryama mugore nzaguswereje wisubiyeho n'ukuri, kuko nujya kumurongora atabirimo yaguteye ikibuno ntabwo imibonano mpuzabitsina izaryoha. Nuko amumurongora afite umushiha ntagagutakira ntagakubwira ngo biraryoshye nta nubwo akubwira ngo ageze aha. Rero ubwo icyo gihe nawe mbyamira umwihorere n'ibimuzamo. Hari abantu ariko ari abagore ibyo bintu babikora ugasanga n'umugabo abivuyemo nawe noneho igituba kiri guhinda umuriro. Ndakurahe ndakwambiye mugore ndagukomeje umugabo nakwimumbara ubwo nimba uzafata amazi akonje ukicaramo simbizi. Ariko ntabwo ari byo ku bantu bashakanye mujye mumenya uburyo kimwe azajya mutangamo keya neza cyane. Ku bantu bateganya kurushinga ni gute rero wazajya wiha umukunzi wawe mu gihe n'ubundi ubwo urumva ntabwo mamukira amasugi hari ukuntu muri iki gihe kigezweho manumve. Rero mu gihe wamuhaye ngo yumve muhe yumve niyumvirize nyina cyumva acyumve mbese yumve uburyohe bwacu avuga ati umugore n'uyu niwe nzambika impeta. Walayi banange tujye tumenye uko dutangamo igituba neza twishimye tubikunze tubifite muri mind tubifite mu bwonko kubera ko ibyo bintu biraruhura. Gutanga igituba ntabwo gutekereza ati nyirinzu aribwo nyirukane, ntabwo gutekereza ati hari umuntu mfite ideni, nta nubwo gutekereza ngo ndarya iki. Gitange mu kanya bya byishimo byabarega n'inzara birayimara, ibyishimo bimara inzara badawe kandi ibyishimo birahenda. Tujye rero tumenya uburyo ki twabikoramo tubiteguremo neza nk'abantu bakuze. Niyo mpamvu mba mpari hano nkashangaze Jojo nyine simba kunda rata ngiye buri gihe mba nza hano mbazanira utuntu tw'udushya cyane tugiye dutandukanye.
Anero ni gute mugore wa wowe wa Kalisa imboro y'umugabo wawe mu gihe yaguye cyangwa mu gihe idafite ubushake kugira ngo umugabo rego abagabo turabatereta ni nk'abana imboro y'umugabo ntago abagabo bose ari kubona igituba ngo imboro zihaguruke wowe gerageza ya mboro uyiguye guyihekeya ushaka ushyire ha karime by the way no cyo wo nkakabera umusomo ubwira ati sheri imboro yawe ndayishaka mi imboro sheri ni wondo ngona neza nkishima sheri n'ukuri ndagushaka hari ukuntu nyine umubwira akavuga ati wow umugore n'uyu nguye kabisa ubundi tujye dukora ibintu tubifitiye confidence tujye dukora ibintu kandi tubikunze ubwo ndavuga imibonano moza bitsina cameraman neza kuri yo presidence gatoni kumaye kam kuruziruko kubantu rero baba bashaka gukora imibonano moza bitsina ba ukurubyiruko ngo turi muri love turi mu rukundo tujye tumenya gukoresha agakingirizo kuko murabizi ntago abantu bifata kuko haba hirari ry'ubusambanyi ashobora kuza agashaka joja kumva ko namuha igituba ariko akashaka fani agashaka nde nande kugira ngo nyine bigende yagiye yahora n'umuntu indwara nyinshi mu gitsina cyangwa mu bitsina byacu indwara nyinshi bikorera ibera mu mibonano mpuzabitsina murabizi itandukanye agakingirizo nge ntabwo nza umva abantu bazashaka ko mbamamariza ubwo urumva bazamanza banyandikira abasinya sheke ariko condom love condoms wow ngomba kuyamamariza kabisa abantu muvuga mu condom ntabwo iryoha iraryoha iryoha ariko nimba wabyishyizemo ngo sinakoresha condoms condoms it's good kabisa condom yije kwifungura nyine ngo hera hano ku mutwe aha mba nge nabonye ngo nje condom by the way ariko mbababwira ibyiza byayo ukayifata neza ugahuha then ugafata hano kugira ngo umwuka ugire ugashyira mu mboro y'umugabo excuse me mikoromoyoze na sanitizer ariko prudence ni nziza kuko no ku ruhuro wakisiga ukashyiramo neza gake gake ukamanura urareba reba nk'umugabo ufite iyi mboro prudence iragenda mu sherami wow reba nawe ubundi kabisa ugafata imboro yawe ukamuswera n'ubundi uburyohe burumvikana ntabwo uburyohe bubera mu gukorera aho gusa bango niza bashakanye kubera ko nyine urumviye mwashakanye mamuteganya kurwubaka bamuteganya kororoka mamutega byinshi cyane niyo mpamvu mugomba gukoresha love condoms kabisa ubu rero ariko mwambabwira ngiye ubu naje mbivangavanga kubera ko n'ubundi mukanya ngiye kuza ku byigisho birenze ariko urumva ni udacikwa Chief Media TV ukomeza gukanda subscribe uzajya uhita ubona ikiganiro gishya ako kanya kigiyeho buri munsi ndaprodinga kabisa masaha ya saa tatu saa munani mwebwe mujye muba mwiteguye gukanda ku gatelefone kanjye kabisa n'amatusho banziza nzayishyire wallahi banange ngeye ikintu mbadi hano rero kubabwira ni ibintu by'ibitaba n'imboro murabizi ariko ibintu byo gukora imibonano mpuzabitsina neza dufite ubushake hari ukuntu ngenda nabivuga amashyukwa nyumva akamoko kibera gatangiye gukonja gatangiye kubyimba hasi nkumva bakunze ba Chief Media TV rero reka mbabwire ko njyewe jojo nyine hari ukuntu mba nje mbabwira gutya no kubashyushya ariko buri ka video kose mujye mukareba munakarangize ariko mukanye noneho ngiye kuza mbabwira ukuntu ibintu biba bimeze neza cyane uburyo noneho wabikoramo nimba rod poster nimba uko wamunyazamo uburyo wafata imboro yawe uburyo wakora rod poster tutandukanye ntago ari ngombwa mu buriri anako muri dushe kaba ari freshi
nako mu gikoni ni umugore aba ari gukaranga imboga kuri gaze usinikiriza umufasha ewana imibonano moza bitse na hantu hose raryoha ni kumwaririmba ngo nibo mukonze mujyana mutetesha no hasa araharya naga ari ngombwa uburirega ku mibonano moza bitse na icyo nabasaba no gukomeza gukanda subscribe mukurikirana jojo kuri Kivuma TV wallahi ndabakunda cyane mwebwe mwese nkunwa I love you mukanya ndagaruka babwira kuri izo ngingo zikurikira nakagaruka ciao.